ibihe byiza kuri wowe umuntu wakoze subscribe kuri Gasuko Media TV ino amungu abanyarwanda jeskizo amibanga icyogire mu nkuba umwami w'abagore ndu umwe mu basore bake cyane ku isi bashobora kuba bagukorera inkuru za YouTube naba ndi mu musarane naba ndyamye naba mbyutse nagukorera inkuru za YouTube so muri aka kanya nshaka kukubwira inkuru yuko witwa Bruce Melody yamaze gutumiza imodoka irimo ubwoko bwa Brabus ni Brabus ni Brabus si ndere kugusira muri ubwo bwoko bw'iyo modoka ya Brabus ndetse imodoka ikaba yaranageze mu Rwanda ariko abantu benshi cyane ntago bagiye bavuga rumwe n'uyu musore Bruce Melody kuko hari abantu bagiye bamunenga banamukebura bamubwira bati iyi modoka ubundi nta nakamarije kumara no mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko ni imodoka ishobora kugendamo abantu bane ino modoka rwose nubwo ihenze cyane ariko nta kinije kongera ku banyarwanda muri rusange kuko nibigendamo abantu bane uzahereza rifite abantu batatu nawe umuntu wa kane ubwo rero nta kinije gukorera abanyarwanda muri rusange uretse gusa kubonda rifiyeri ryawe na ubundi iyo uza kubonda wafata nk'amafaranga waguze iyo modoka cyangwa se watumije iyo modoka ukagenda ukajya kubaka mishuri ry'umwuga zino bita ngo za TV18 niba TVET sinzi ukuntu basigaye babyita ano mashuri y'imyuga kera bajyaga bita serayi ukanaryitirira wenda izina ryawe ngo Bruce Melody School y'imyuga abantu bari kujya bakuririmba buri munsi kugeza upfuye ndetse izina ryawe rikazakomeza kugumaho kugeza upfuye naho ubundi kugenda kujya kugura urugo rw'imodoka nka ruriya ejo n'ejo ubundi ushobora no kugenda mu muhanda kikagonga cyangwa se wenda kikagonga moteri ukongera ugasaba andi mafaranga yo gutumiza indi moteri hanze ntago ari ibintu byo kugira gute ntago ari ibintu byo kuba umuntu w'umusore washobora kuba yatekereza bugufi bena ku kageni ahubwo no ku rukuta rwa Twitter Senateri Agenimana Emmanuel Havugimana Emmanuel yayongeye kuvuga ko witwa Bruce Melody kasenge ariko nashobora gushakirwa abantu bakajya bamugira inama bakamukurugutura neza kugira ngo atazakomeza gufata ibyemezo nka biriya biba bigaragara ko ari ibyemezo bya cyana cyangwa se wenda bidafite logique so ndagira ngo mbabwire ko ibi bintu nanjye ubwanjye nyiri kubabwira ahangaha nanjye ni kuba nabwira Bruce Melody nk'umwana ushobora kubenda waguramo utumodoka tubiri dutoya two kugira ngo ujye uhindahinduranya niba ushaka guhindahinduranya no ayandi ukanururamo ingurube cyangwa se ukururamo inkwavu ngira ngo rero abakuru kundi nzaba bamubonye bakanamukebura kandi buri umuco wo gukebura ni umuco mwiza wanahoze mu muco nyarwanda ntituzarebe wenda ibirimo biragenda byangirika ngo turebere icyo gihe ntabwo waba uri umunyarwanda ushaka kubaka u Rwanda uba ugomba kugira icyo uvuga wenda n'undi wenda rero ufite igitekerezo nk'icyo ngicyo nawe akarebera akanamenya n'akandi gashinga gashyashya erega hari abantu babaho nta mishinga bagira cyane cyane nk'abahanzi bacu bo mu mitwe yabo nta mishinga bagira pe nta mishinga bagira nta mishinga bagira ibyabo ni ukureba nk'inkumi nziza abagore beza n'ibyo nyine ibyo bihoreramo ariko rero abakuru baba bamubwiye iyo buraya yumvise ndetse kuba wenda nanjye nje nkangaha nkagira akantu mbibwira ku bantu batabashe kuba basoma mu binyamakuru nkabibabwira nkavuga ati Bruce Melody bamukebuye biraza kuza kugira impact iri positive kuri sosiyete nyarwanda ndetse no kuri uyu musore iyi ni Gasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda jeskizo amipanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore narababwiye ngo nkunda subscribe mwoka nkunda subscribe sinzi nyine wayinduze sinzi n'uwayinumye ariko mwoka byaramwe niba ubona no video ari fresh cyane ukaba ushaka no kunsupportinga kugira ngo nge nkomeza mbakubite tu video nk'utu ngutu gatanu kuri gatanu uze kuza gukora subscribe.